ndabashuje bakurikira umuryango TV Jenny Joseph akozwe umuremyi ndi kumwe na Maître Antoinette Mukamusoni. Maître Antoinette Mukamusoni ni umunyamategeko uzwi cyane mu Rwanda, waburaniye abantu banyuranye kandi wagiye ugira imanza zikomeye, by'umwihariko wakababurana imanza z'inshinjabyaha. Twamuhamagaye rero tugiye kuganira nawe ku manza zimaze iminsi zivugwa, ku manza yagiye anyuramo, cyane cyane ko ari nawe waburaniye nyakwigendera Kizito Mihigo. Ariko Maître, icyo tugira ngo tuganire nawe ni kwizi imanza z'inshinjabyaha, izi manza zitangira gute, izi manza zirangira gute, iyo umuntu yitabye Imana bigenda gute, harabagerageje gutoroka bararaswa, ese izo manza zabo zigenda gute, amategeko abivugaho iki? Muri rusange nibyo tugiye kuganiraho na Maître. Ndagushuje Maître. Ndagushuje nanjye. Kandi tugushimire kwa witabira ubutumire bwacu. Turamurakoze cyane. Amategeko ameze ate Maître? Amategeko ameze neza. Yego, yaravuguruwe. Hari icyuho hagiye hazamo abisimbura ku buryo mu by'ukuri umuntu iyo aburanye ahabwa ubutabera hashingiwe nyine kuri ayo mategeko. Maître, ubundi ziriya manza muburana zirimo ibice bingahe ku buryo twavuga ngo mwavokari specialize muri ibi n'ibi? Ya, tugira imanza buriya nyinshi. Tugira imanza izo bita inshinjabyaha, nizo bita imbonezamubano, z'ubutegetsi, iz'umurimo, iz'ubucuruzi, hamwe n'izijyanye na asiransi. Na asiransi. Wowe wigire mu inshinjabyaha? Njyewe mu by'ukuri mburana cyane inshinjabyaha, ariko n'izindi zishobora kungeraho turazakira, kuko hari bagenzi bacu tuba dukorana. Icyo gihe ushobora kuruha mugenzi wawe akarukurikirana, ariko njyewe cyane cyane mburana inshinjabyaha. Maître, muri kariyeri yawe ubaho tugeze mu manza zikomeye wagize ni nk'izihe n'izihe? Mu rubanza rwatumye yenda nka Maître Antoinette menyekana cyane ni urubanza naburaniye Green Party ku bijyanye n'itegeko nshinga, aho bifuzaga ko ritakorwaho. Bavuga ko babuze umwavoka ariko kubi byagenze gute ngo rutinyuke? Njyewe ntemerewe kuburana urubanza urwo arirwo rwose, kuko n'ubundi njyewe ndi umwunganizi mu by'amategeko, ntabwo ndenga imbibi z'itegeko. Niyo mpamvu urubanza rwose rushyikiye muri kabine yanjye ndwakira nkarusuzuma, nabona mpamanya n'umutima wanjye ko narwakira nkaruburana, ndaruburana. Urwo rwari rumwe rwo mwahuye gute? Warwumvise ute? Ruriya rwa Green Party. Uko narwumvise mu by'ukuri rwari urubanza nyine rwiza, kandi ni rubanza nka ziriya zirafasha, zigira n'icyo zungura n'ibindi bihugu, kuko biba bigaragaza ko mu by'ukuri ku bijyanye n'amategeko igihugu cyacu cyubahiriza umuntu uwo ari we wese ushobora kugana ubutabera. Ari nayo mpamvu kiriya kirego cyakiriwe byashoboraga no kuba kitakakirwa, kuko hari igihe ikirego gitanga nticyakirwe. Kuba baracyakiriye rero ni uko babonaga ko hari ibikwiriye kuba byasuzumwa, kandi byarakozwe. Mu zindi manza zikomeye wagize ubwo twaturangije rumwe rwa Green Party? Izindi manza nyine nagiye ngaragaramo ni imanza zitwa ngo ni imanza, bakunze kuzita ngo ni imanza za politike, ariko nta manza za politike zibaho. Habaho imanza ashinjabyaha, ibyo ni uko abantu babibatiza nyine batamenyera iby'amategeko, ariko nta rubanza rwita kwa urubanza politiki. Ni urubanza ruba ari inshinjabyaha cyangwa se rufite irindi zina dushingiye ku bitabo by'amategeko dukoresha. Ubu rero icyo na urubanza naburanye ndana rwo rutuma cyane cyane izi manza zizamo abanyamakuru zikunze kuba zitwa ko zikomeye, kuko ziravugwa mu binyamakuru. Ubwo rero harimo nk'imanza, hari nk'urwo naburanye nyine Kizito ntabwo twaburanye, kuko njye namuburaniye mu bujurire, kandi tugeze mu bujurire yahise ambwira ko aretse ubujurire, ari nawe yahise abuhagarika. Maze kubuhagarika rero byabaye ngombwa ko urumva icyo gihe ntabwo yahise, yego, abona nta kintu agiye kuburana, ahitamo nyine gutakamba n'ubundi, hanyuma aza guhabwa amahirwe arekurwa tutaburanye urubanza mu mizi. Twagarukiye rero muri procedure gusa ntitwageze mu mizi. Urundi rubanza nanone mburaniye ndanavuga ko rwaje ruzamo abanyamakuru ni urubanza rw'uwitwa Leonire Gasengayire wo muri FDU Inkingi. Uwo nawe mu minsi yashize yararekuwe n'urukiko mpanabyaha ruburanira i Nyanza. Hakaba n'urubanza rwa Violette Uwamahoro, uriya wari waturutse mu Bwongereza akaza, hanyuma inzego zikamufata zimukeka, ariko nyuma y'aho ngaho baza kumurekura. Ni njye namuburanye, ariko twagarukiye mu byo bita ifunga n'ifungurwa by'agateganyo. Gasengere we wagiye mu mizi? Gasengere twagiye mu mizi. Yashinjwaga ibiki? Yashinjwaga ibyaha byo kurwanya leta no guhungabanya umutekano w'igihugu n'iterabwoba. Yaratsinze uwo nabo
yaburaniye bigaragaze ngo barashishoje basange ibyo bikorwa bitamuhama ariko harimo abakatiwe yego urundi ndumva urundi rubanza naburanye n'urwo witwa Icyitonderwa Jean Baptiste umuyoboke nawe w'ishyaka PS imbera kuri n'uwitwa Eric Shimi Muremyi nawe w'ishyaka PS imbera kuri muzikurikiranwa n'itangazamakuru ndumva arizo ese bigenda gute kuki baguhamagara kuki ari we bahamagara ntabwo wamenye impamvu baguhamagara kenshi na kenshi nyine nuko buri muri domaine bakumva kandi buriya nyine yuburana ukurikirwa n'abantu kandi no muri gereza aho babafungiye bavuga kubavoka bakavuga ati nyamara uyu nguyu umushyize mu rubanza rwa yakuburanira neza yego niyo mpamvu kuko nta kindi kintu navuga bahereyeho nuko bumva ko mburana inshinja byaha kandi nabo bakurikiranye inshinja byaho metre iyo umuntu wakekagaho icyaha aguye muri gereza uburyo yapfa mu bwari bwo bwose yashobora kwiyahura nk'uko byavuzwe ejo bundi ashobora kuraswa n'inzego z'umutekano iragerageza gutoroka uburyo ari bwari bwo bwose iyo urupfu rwe rugira izihe ngaruka ku butabera ubundi ubusanzwe icyahura murabizi ni gatosi cyane cyane muri ibi byinshinja byaha bivuze ngo niba bari bagukurikiranyeho icyaha runaka kandi nta rukiko rurakikwemeza itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko ryavuguruwe kugeza ubu mu ngingo ya 29 mu gace ka kabiri ivuga ko umuntu akomeza kuba umwere kugeza igihe inkiko zibifitiye ububasha zizakwemeza icyaha bivuze ngo niba yitabye Imana nta rukiko ruramwemeza icyaha apfuye ari umwere yapfuye ari umwere udushingiye ku itegeko nshinga umugabo w'irubavu yarishe umugore we icyo gihe yararashwe umugabo wo mu mayaga yarishe abantu bo mu muryango w'umugore n'uwe ngira ngo nawe yararashwe ubwo icyo gihe nabo bapfa arabere dushingiye ku itegeko nshinga ingingo ya 29 nta ngaruka mbi bigira kuba ari buregera indishyi cyangwa kiba ari ikibazo kubera ko kugira ngo uregere indishyi ziregerwa mu buryo bubiri hari ukuregera indishyi wisunze ubushinjacyaha bivuze ngo uratangirana nabo bagitangira kumushinja mu kirego cy'indishyi kikisunga icy'inshinjabyaha mukagendana kugera no mu bujurire nawe bakugenera izo ndishyi nawe ujurira gutyo yego noneho hari n'uburyo kituburana urubanza icyo bita mu gifaransa bugita station direct bivuze ngo ubushinjacyaha dosiye bayishyinguye barebye babona ibigize ibyaha yenda wowe uri kubabwira ntibyuzuye ariko njyewe nkabona biruzuye noneho nkatanga ikirego bita kuregera indishyi ntisunze ubushinjacyaha nkaregera indishyi nubwo icyaha kitampamye icyo gihe ariko nanjye nubwo mba ndi kurega mbasaba kugira ngo icyo cyaha bakiguhamye kuko sinabona indishyi batakiguhamije kuko umuntu atanga indishyi kuko yahamijwe icyaha ni ukuvuga bari abantu bose bapfa bataraburana abari buregera indishyi babaho babihombeyemo kubera ko abakiri presumé innocent niko babyita mu ndimi z'amahanga ubwo n'ibyaha byo bita bijya ubwo nyine kirazima ikirego kirazima kereka iyo apfuye yaramaze gukatirwa n'inkiko icyo gihe abazungura be uyu twari ku ikese yo kuvuga ngo arashwe n'abapolisi arashwe ntaraburanwa n'inkiko n'abashinzwe umutekano agerageza gutoroka uburyo ubwo ari bwo bwose yapfa ubwo abataraburana ntarakatirwa n'inosa n'umwere none abo bakekwaga noneho gufatanya icyaha nawe tuvuge nka Kizito mu iminsi Kizito arapfuye ariko hari abantu bakekwaga nawe yego ubwo icyo gihe bo bigenda gute icyo gihe bo dosiye zabo idosiye yabo irakurikiranwa kuko baba bakiriho baguma kuregwa bya byaha Kizito we yagombaga gukurikiranwa ariko ntabwo mubaregwa Kizito azagaragaramo kuko ni gatozi ni ukuvuga abariya bakekanwaga n'abicyaha nabo bo barakomeza bakaburana ariko uwapfuye we nta kibazo nta kindi bongera kumukurikirana nabo bariya nabo bita ibyitso kuko icyaha kigira uwo bita ndakoresha igifaransa mu ihanganire hari ibyo bita hotel de refraction uwakoze icyaha umunyacyaha hari icyo ko hotel ni umufatanyacyaha hari n'ikitso rero uwafashije kugira ngo ikintu kigerweho bivuze ngo nk'aba bantu bari bagiye kumufasha kwambuka ibyitso n'abafatanyacyaha bahanwa kimwe yego y'ibyaha bihamye bahanwa kimwe ariko hari igihe hashobora kuza uwemera icyo gihe habaho icyo bita inyoroshyo n'ubundi abantu bashobora gukurikiranwaho icyaha kimwe ariko uburyo bitwaye mu nzego z'ubutabera bikabaviramo icyo bita inyoroshyo
atangira yemera kuva muri ribu akorohereza inzego zose agatanga ibimenyetso agafasha ubutabera kumenya ukuri icyo gihe uwo muntu ntabwo ahanwa n'uwanangiye umutima nibutse abadukurikiye ko turi kuganira na Maître Antoinette imanza z'umwihariko kuri ni imanza z'inshinjabyaha aho turi kuganira ku nibuhe butabera iniki gikurikiraho mu gihe bari bakurikiranwa ibyaha bita by'Imana Maître reka tuvuge ngo jyewe nkoze icyaha Yosefu ariko singikore yego nta kibazo jyewe nkoze icyaha nyuma abo twashinjwanaga cyangwa aba ibyitso byanjye n'abandi bose bamfashije mu cyaha bagakurikirana urupfu rwanjye nti hari igihe rujyana n'ibimenyetso byari bufate babandi cyangwa abandi bakaba babyakana kuko ndahari juste ibimenyetso yenda tugeze nko kuri reka dufatire kuri kese ya Kizito hari ibyo kameme yari yabajijwe muri ribu ibyo rero nabyo ibyo yavuze ntabwo bizarekwa hari ibyo yasize avuze ari muzima ibyo nabyo biherwaho kugira ngo bifashe kugira ngo bifashe ubushinjacyaha kugira ngo bashobore gushinja n'abariya nibashobora kubyivanamo ubona amahire ariko iyo yamaze gukora icyo bita statement bamubaza ibazwa yunganiwe icyo gihe ibyo yavuze bisigarana ka gaciro ku buryo bashobora kubyifashisha nubwo we yatashye yego aha nkabaza umuntu nkanjye jyewe nakorewe icyaha undarafashwe ari bugikurikiranweho nkaba nabasha kuregera indishyi agize urupfu rutungura mu buryo ubwo aribwo bwose uburyo yararinzwe ese ntabashobora gukurikirana inzego zari zirinze uwo muntu mu rupfu rwe iyo bya nkuko nguko abacitse se cyangwa se abacitse cyangwa se bakamurasa agapfa uburyo bwo kumurasa atari mu cyico hari uburyo bwo kumurinda kugira ngo byaba ari ibyo bimenyetso byaba ari urwo rubanza rube rubaha abantu bahabwa ubutabera ubundi nyine iyo iki abari abantu bashobora ntibashobora kuregare urwego rwari rumurinze ziriya nzego ziba zimurinze ibyo ari byo byose babarinzwe cyane cyane n'abaribu abapolisi kenshi na kenshi bivuze ngo n'umupolisi ukosheje akurikiranwa n'inzego ariko kenshi na kenshi akurikirwa n'urwego rumushinzwe ruba rumushinzwe nyine polisi irabikurikirana ikamenya kubera icyo ubundi umuntu yarashwe iyo rero nta ruhare rukomeye yabikoze hari igihe hari cya gishobora gukorwa witabara umuntu arakurwanyije kandi uri kubona kugeramiye ushobora kuhasiga ubuzima icyo gihe ushobora kwirwanaho ari nayo mpamvu rimwe na rimwe habaho icyo bita kutaryozwa icyaha igihe wabikoze witabara umuntu ashaka gutoroka ubutabera kandi ukabona nta buryo bwo bundi buraza kugufasha akarasa yarasa akarasa mu cyico kandi yenda yashakaga kurasa ahantu hatuma adapfa icyo gihe mu by'ukuri yarari mu kazi yego ubwo icyo gihe babandi baregera no kuvuga indishyi zibazizimye hari igice cy'ubutabera kizima hari igice cy'ubutabera kizima kuko abapfuye akiri umwere abagipfuye akiri yitwa ko ari umwere nta rukiko rwamuhamije icyaha abaregera indishyi rero babihomberamo yego Maître tugarutse wasuye nyakwigendera mwara kiye mugirana ibiganiro ntabwo ndi kubaza indi cyari kibikubiyemo ariko se uko wabonaga mu gihe cy'ubujurire wabonaga ari umuntu umeze ati ngira ngo niwe mwabashe kuganira hari muri dosiye ya mbere wabonaga ari umuntu umeze ati Kizito mu buryo namubonyemo kubera ko anamwunganiye mu bujurire murabizi ko muri degere ya mbere abavoka yari yabasezereye ariko bigeze mu bujurire sinzi umuntu wamuhaye nimero yanjye arampamagara yenda birashoboka ko iyo bari muri gereza baraganira birashoboka ko bamundangiye kuko ntabwo nigeze mubaza ngo ese ninde wakundangiye ubwo rero mu by'ukuri Kizito yari umuntu usanzwe uganira neza niyo bamfashije kuba barampamagaye ngo hari umukiriya wanjye ushaka mbajije uwo ari we arambwira ngo niwe numva si umukiriya wanjye wari usanzwe ndamubwira ntariko si umukiriya wanjye atari ko aragushaka biba ngombwa ko njya kumushaka turaganira hakiri hariya kuri 1950 bagiye mageragere nyuma dosiye twaramaze no kuyishyira muri sisiteme tukaganira nyine ariko nyuma yaho ngaho aza kumbwira ko ikirego agiye kukireka ngo ari kubona nta kintu agiye kuburana ngo kuko n'ubundi baramugabanyirije bihagije ngo nyuma y'inama z'abantu bamwe na bamwe b'abanyamategeko ngo yasanze ari ngombwa ko ikirego akireka ngo akarangiza igihano nk'uko yari yagihawe
ntabwo rero ngende umwunganizi rero icyo umukiriya yambwiye nkabona kandi kiri mu nyungu ze ndamugira inama nta kibazo akabireka yego nuko byagenze twaraganiraga nyina kantekerereza byose kugira ngo menye dosiye ye numva niteguye kuzaburana mu bujurire naranakoze n'umwanzuro narawushyize muri systeme ariko biza kurangira mbwiye ko atazakomeza ikirego basi tujya mu rukiko rero kugikuramo twaranajyanye twagiye mu rukiko nubwo ababyanditse ariko abagomba kuza muri audience kubikurira imbere y'urukiko akabyivugira wabonaga se umuganira wabonaga ari umuntu anyuzamo yego yarafunze ariko se wabonaga ari umuntu wageza ku iri dogere yo kwiyahura muri kiriya gice nari nagiye kumwunganiramo ntabwo nabibonaga rwose ntabwo nigeze mbibona kubera ko yari yariyakiriye aganira neza namutumiza tukaganira nkabona n'abandi bantu bo muri famiye bamusuye araganira neza atangiye no kujya akora ibikorwa n'ubundi nk'ibyo yakoraga ari hanze by'ubumwe n'ubwiyunge muri gereza yabikoraga akaririmba akacurangira misa bivuze ngo ariyakiriye kuba rero mu by'ukuri byarageze ahantu yakiyambura ubuzima muri iki gice cya kabiri nibyo nanjye ntashoboye kumva nk'iki gice cya kabiri n'ubundi ni wowe wamusuye buri mu bantu bamusuye bwa nyuma naramusuye ariko ndi kumwe na famiye ye na famiye yego ngiye kumwunganira nari nagiye mu buryo bw'amategeko nka metre ariko njyana n'umuryango n'abana mushiki we n'umuntu bakoranaga muri KMP wamukoreraga ubwo wasanze ameze ate nabwo naramubonye twarabonanye nasanze yaganiraga ntabwo yaganiraga cyane nk'uko yari asanzwe wabonaga asa nkaho atari kwakira ibimubayeho uburyo yari ameze wabonaga ari nk'umuntu noneho bisa nkaho byarenze ubwonko ariko ndamuhumuriza ndamubwira akambaza ati se none ati kubu ngubu ati nzafunga ati biramutse bimpamye noneho nafungwa gute ndamubwira nti nyine wishe itegeko ni kandi wishe itegeko icyo gihe icyaha wari usigaje urabanza ukakirangiza ati si ibingibi bibandega byo buriya abantu akiri ngayo ntibiraturuka n'ubyemera ukongera ugatakamba ntabwo imbabazi zirangira mu mategeko ushobora no kongera ukazisaba biturutse ko wabikozemo kuba nta ngaruka byateje nk'ibyo byose bishobora gutuma nanone ubabarirwa ariko arambwira ngo ariko se metere nzahora nsaba imbabazi mpfusha ubusa rwose icyo kintu yarakimbwiye yarambwiye ngo nzahora mbasaba imbabazi mpfusha ubusa ndamubwira ni oya ni wowe zisabe uziguha yiteguye kuba yaziguha ariko wiziyima kandi utarazisaba niyo twaganiriye kuko twabanje kuganira iminota mikeya antekerereza uko ibintu bimeze ibyo twaganiriye bijyanye n'akazi se ntabwo nabibabwira ko n'amabanga y'akazi ariko ibyaha bamuregaga icyaha cyo gushaka gutanga ruswa hamwe no gushaka kwambuka umupaka kandi atabyemerewe n'itegeko nibyo ngibyo bamukurikiranagaho yego iby'iterabwoba byari byavuyeho oya byari byavuyeho oya ntabwo bakizanyemo ntabwo bakizanye nibyo ngibyo bibiri yisobanuyeho yari yamaze kumubaza rwose dusigaje kujya muri pariki bukeye mu gitondo ko nagiye ari ku cyumweru hanyuma bukeye mu gitondo ku wa mbere ngira ngo niho numvise bamumagaye umuntu yaramuhamagaye yarambwira ngo umuhungu wamaze ngo yiyahuye genda tutaragira umuryango wabonaga baganira kubera ko njyewe nagiyeyo nka metre nagombaga kubanza kubonana nawe mu buryo bwihariye ntabwo rero umuryango we twazamukanye bo basigaye hasi kuri resepusiyo njyewe njya aho bagombaga kumumpera kugira ngo tuvugane hanyuma birangije nyine turabanza turaganira baramumpa tumaze kuganira bamukoresha statement nyine ndabaramubaza kuko n'ubundi mu manza nshinjabyaha niwe ubanza kwisobanura njyewe mvuga ijambo rya nyuma gusa uko yashoje avuga ati yashoje ashinjura umushoferi wamutwaye ibyo byo ndumva atari ibanga nta bindi nibyo ntakinjiramo yaramushinjuraga avuga ko mu by'ukuri ajya Nyaruguru ntabwo umushoferi yari azi ahamutwaye we yigendeye nk'umuntu uri mu kazi amuha amafaranga amugurira esanse ananamugejeje yaritahira aramushinjura rero sinzi niba we yari afunze ariko ibyo ari byose yaramushinjuye mu rwego rwo kugira ngo atagibwaho adafatwa nk'ikito cyangwa se umufatanyacyaha mu gusoza kwe mu by'ukuri bamubajije ikintu yongeraho nyine ashinjura uwo mushoferi arangije asubiramo n'ubundi ijambo n'ubundi yambwiye aravuga ati ndumva ati nubwo imbabazi nzihabwa nkazipfusha ubusa ati ariko numva nazigirirwaho kugira ngo mfungwe nkahabwa ikindi kintu
kitari ugufungwa nicyo kintu yongereyeho ku byo bamubajije kuki gifungo cyamugoye buri yarega igifungo kiraryana kumva yari yarakatuye imyaka 10 bakamurekurama amaze mine akaba agiye kurangiza itandatu yarasigaranye nibindi bihano bizazaho mu byukuri akongera no bikarengana ya 10 bari baramukatiye biba bigoye kwiyakira nk'umuntu nka Kizito kareba kakibaza kuko haraho yambazaga ati hanze baravuga iki ndamubwira nti hanze baravuga uko bashaka kandi nta ubabuza kuvuga ni harabago abakubona nkaho wakoze sakirirego ni iterime y'igikatolika arayumva cyane nti hari nabandi ariko bari kwibaza ko ari teknika ni kandi niko biba bimeze bumwe baba bifata nk'iteknika abandi bakabifata nkaho nyine yakoze sakirirego y'ikibazo nka kiriya kibaye buri wese aravuga kuko buri wese bavuga ariko nta kurazi ukuri kubakuzwi na nyirako ni imana yo mwijuru yego wabonaga meza ati yarananutse yaragi ntabwo yarananutse wabonaga gusa oya ntacyo nta kintu kigikomere rwose yarafite ndumuhamya wabyo kandi ntabwo najya kubeshya nta n'umubyimba ye nta n'ikigaragara ko yakubiswe rwose oya yaruro kumeze usibye ko nabonaga afite ubwanwa bwinshi atabikoze nka kumwe ajya bikorora bizarukuru niwe gushaka umuhungu mwiza cyane aho rero umenya yenda kuba yarateguraga kugenda ashaka gusa nkaho ashaka kwiyoberanya cyane rero yarafite ubwanwa bwinshi butari nka kwa kundi bumeze iyo ari muri mudu nziza nuko namubonaga ku maso wamureba ukabona yarahindutse cyane ntabwo yari yahindutse cyane ahubwo wabonaga mutari kumwe rwose umusezerano yakubwiye ngiki yarambwiye ngo mubwirire bashiki be bamuzanire utwenda tw'imbere tubiri n'udupira tubiri nibyo ngibyo yambwiye ndamubwira ntoke nti noneho rero ntubwo nkibisigaye abaza uwari uri kutubaza aramubwira ngo igisigaye ni iki arangije yashatse guhita ahaguruka ndamubwira nti oya niko wagurutse se tutarasinya kuko bari bagiye ku imprinting ibyo tugomba gusinya hanyuma nticara tubanze dusinye ahama abwira umurebo wari uri kutubaza ngo urarangije iyo ni ijwi rirenga urarangije ndamubwira nti oya ntabwo ararangiza mu by'ukuri wabonaga afite ikintu cyihungabana biri kumubaho niko njyewe nabibonaga pe nabonaga asa n'umuntu ufite ihungabana ry'ibiri kumubaho niyabyumvaga kuko deja yaragambiriye kwiyambukira ngo agende aragarutse ari gutekereza ibintu byinshi mu by'ukuri yari ari gutekereza ibintu byinshi ku buryo nanjye ubwanjye bambajije ngo metre n'iki wongera ku byo umukiriya wavuze nanjye nabuze ikintu nongeraho ku bijyanye n'amategeko ndavuga ntigikwiriye ntingewe ndumva uyu muntu akwiriye kwegerwa akaganirizwa kuko ndabona atari yakira ntihamwe n'ubwo yaba bariwe hamwe n'ubwo yarekuwe ariko iyi situwasiyo arimo nonaha yananiwe kuyakira nti icyo nsaba nuko yaganirizwa nti ndanabiganiriza na famiye ye rwose bamuganirize cyane wabonaga yihebye mu by'ukuri mu gitondo bukeye urakwata umukiriya wawe mu gitondo bara umuntu yarampamagaye ngeze muri gare yo mu mujyi hari aho nari ngiye hari umuntu twatugiye guhurira mu mujyi w'umukiriya wanjye nanone numva umuntu arampamagaye nta nubwo telefone nahise nyibona ngo menye uwo ari we naritabye arambwira ngo umuhungu wawe nuko yambwiye ntabwo yambwiye umukiriya wanjye umuhungu wawe yiyahuye ntabwo nashoboye kubyakira nahise numva wambaye nk'umuntu turubure mu mutwe mpita ndagenda ndabanza nicara ahantu mfata ikintu ndanywa ndabanza kwanza mbitekereza ndabanza nanjye kugira ngo numve ko niyakiriye ndavuga se ni bya bindi bya social media yenda bakabiriza ibintu mpamagara umukobwa bakoranaga ndamubaza nti ibintu numvise nibyo ngo natwe ntiturabimenya turi kubyumva muri social media mpamagara mushiki we nti ibintu numvise nibyo ngo natwe turi kubyumva muri social media ndavuga nti oya nanjye ndagenda nicara njya kuri social nyine njya kuri Facebook kuko niho ibintu byinshi bizira mbona batangiye kubivugaho ngiye kubona mbona n'itangazo rya RIB ribyemeza mpita mvuga nyine nibyarangiye nakundi hari abavuga ko yishwe hari abavuga ko yiyahuye nkawe mwabonanye bwa nyuma yenda mu by'ukuri ndabisubiza mu buryo bubiri nkurikirana social media cyane cyane kuri Facebook havugirwa ibintu byinshi abantu bivugira ibyo bashaka hari abavuga ko ibyo kuba uburyo bw'ipfa rye ni tekinika ko bamutwaye bakamuzana cyangwa se baramwishyura ibyo bavuga byose ni ukubeshya ariko hari ibyo mpamya
njewe nibonaniye nawe amaso ku maso nk'umwavoka we bamukoresha statement nyisinyaho nka metre irahari kuvuga rero ibyo ni abantu buriya ntiwabuza kuburugira uri imini nyama yigenga kandi none iyo umuntu avuga ibyo atahagazeho hari ibyo akare ubikabiriza kubw'inyungu ze zabi za politike zabize bwite cyangwa se urwango afite igihugu hari nabandi mu byukuri bareyajisa ukibaza ngewe naganira n'umuntu arambira ati nge ndibaza none se niba leta yari yo yashaka kumwica kuki bamudekarara ko bamubonye ko y'inubundi yari yagiye mu buryo bwa butemewe n'amategeko bakamusanga ahantu hatemewe n'amategeko kuba bamwikiraho bakamusigayo ntihagire icyo badekarara byari gutwara iki none se kuki bamudekaraye ko bamubonye bikaba bikavugwa no mu bitangaza makuru wamara kubivuga warangiza ukaza ukamwica aho niho bari kumwe na we bo bashinzwe iki bari yabashinzwe hanye nibyitso nibyitso kubera ko mubo bari kumwe buriya harimo umukozi wo mu rugo uriya warufite kuri ifoto ujye ubona kuri Facebook ni umukozi we uwundi rero uriya w'umuturage usanzwe n'uwari wahaye misiyo yo kumwambutsa kugira ngo amutware Burundi kuko amucishe muri za nzira bikunda kwita ngo ni zapanya inzira zitemewe n'amategeko ni umuturage wahari yari kuziranye n'uriya muntu nuramukoze yego ko mu rugo ngo ubu hari babiri bari kubura ubwo ni babiri bari gukurikiranwaho nibo nange nabonye umushoferi ngira ngo ntabwo bigeze bamukurikirana basanze yenda ntahuriye nabyo ubu bo bakurikiranwe nk'ibyaha nyine bari gukurikiranwaho icyaha cyo cy'ubufatanya cyaha mu kwambuka imipaka ari abandi bakira bari bwaburanira akagwa muri gereza ataraburana cyangwa muri mabuso oya nawe n'ubwa mbere bimbayeho ubwo byakiriye ute byaramungabanyije cyane kuko ntabwo nifuzaga ko Kizito rwose yapfa ni umwe mu bakiriya naburaniye ariko nkumva ndanamukunze kuko nkunda ibihangano bye nkumva mu by'ukuri hari igihe umuntu abumukira ariko kanamukunda urumve namuburaniye mukunda kuko yaririmbaga neza nkafashwa nkumva indirimbo ze ndazikunda bivuze rero kubyakira mu by'ukuri nanjye byarampungabanyije ariko biza kurangira mvuga njyewe kuko ndi umuntu usenga nemera Imana kandi nemera icyo Imana yemeye ntacyo nakivuguruzaho mpita mvuga nti Imana imwakire wamugereye mu misa ntabwo nashoboye kujyayo kubera ko mfite umurwayi mfite musaza wanjye urwaye ari kwivuza nanjye nari nagize ikibazo cya diyabete irazamuka cyane kubera bene ibintu nk'ibyo umuntu ahita yumva ngira ikibazo sinashobora kumuherekeza birangora umuryango we mujya muvugana umuryango we ndamvuganye nabo uwo munsi mpamagaye mushiki we sinongeye kubavugisha nabaye mbyihoreye nkavuga nti mu gihe nzabasura niko mbiteganye nzasura umubyeyi we kuko umubyeyi we twari twamaze kumenyana na mushiki we n'uwo mukobwa yakoreshaga bari bamaze kuba mu by'ukuri inshuti nzabasura ese metre uburyo abantu abakiriya banyu bafatwa muri kasho uburyo baba babayeho mu magereza uburyo bwabafasha kugororwa cyangwa buramura kurusha ya uburyo babafata ndumva ibyo ari byo byose ntabwo tujye imbere ngo tubibone ariko iyo basohotse turababona tukabona ntacyo babaye ntabwo muganira ibiberamo imbere ibiberamo imbere cyane cyane buriya icyo batatubwiye nta kiba gihari iyo baje baza ikintu cya mbere iyo metre amusohoye aza yirebera dosiye ibindi byose ntacyo bimubwiye n'ubundi arakubwira ngo ndi mabuso ntacyo nakubwira ngo marire metre kuko ntuzaza ngo turaranemo urare wiga dosiye yanjye rero akanya mbonye reka umve dosiye yanjye ibindi byihorere ariko nareba mu buryo ameze nkabona ntacyo abaye yego hari uwo waburaniye agakatirwa imyaka myinshi uwo naburaniye uwakatiwe myinshi ni nk'ingahe uwo naburaniye agakatirwa imyaka myinshi ntawe ndaburanira wakatiwe burundu kuko abakiriya banjye nkunda kubaganiriza cyane rimwe na rimwe hakaba igihe iyo mbona ubushinjacyaha ntaho tuzabuca nkabasaba ko twemera ibyaha tugasaba imbabazi tugatakamba ugasanga barabagabanyirije rero rimwe na rimwe hakaba n'uwo ureba ukabona rwose ibyaha bamurega n'ibimenyetso ubushinjacyaha buri gutanga ntabwo bazakugonda mukahakana icyo cyaha kandi mukabitangira ibimenyetso rimwe na rimwe bakababere urugero n'uriya rero niregasengayire bamuregaga ibyaha bikomeye cyane ariko yagizwe umwere yagizwe umwere mubona aburaniye rero bakatirwa n'imyaka cumi ntabwo ndaburanira uwo bakatiye burundu ntawe bakatiye burundu naburaniye yego uwo w'icumi yari yakoze iki
w'icumi ni ibyaha nyine bikenshi na kenshi n'ibyaha bikunda kugenda bikora ku gihugu ubwo nyine nibona buraniye bakatiye nk'icumi ariko ntawe ndaburanira bakatiye imyaka myinshi murakoze cyane turabashimiye kwa mwatugiriye icyizere turabametre benshi ariko mwahisemo mukamusona Antoinette ndabashimiye cyane cyane metre turabashimiye ubwo n'ikindi gihe amategeko tuzakwiyambaza nta kibazo murakoze cyane.